Bya bintu nababwiye ngo abascammer bari kunyiyitirira. Dore abana bose bashonje bari kuvuga ati twite Asamu tubone umufungo. Dore uwundi afite n'amafollowers, yaragiye akopiye ibintu byanjye byose arabipostinga. Ubu ngubu azascaminga abantu. Be aware of scams, bro. See, iyo umuntu ari gutera imbere abantu baramwitirira. Do man, guhera kuri video ya mbere mugenda murebe, man, mujye mureba mwitonze. Urumva, mbere yo kwishyura umuntu banza umuhamagare wumve niba ari njyewe, eh? Niwumva adaseka nkanjye kurya ngo wumva nseka, umenye ko ari umuscammer. Dore page yanjye ifite abantu benshi hano, urumva iranarebwa cyane kurusha kariya ga page mbonye. Instagram yanjye murayizi, ni iyi ngiyi, murayizi, ifite abafollowers mu 20. Bazabagura nabo banyiyitirire. Mujye mureba n'ama views n'ama likes, nibyo byerekana abascammer n'abantu bari abanyabo. Groups mfite ni izi ngizi muri kureba.